umukobwa ati hayi, ati amakuru se, amakuru ni meza, none se Emma arihe? Umukobwa ati Emma kandi ari njye Emma? Umusore ati oya ndashaka Emma nyine, actually ndi boyfriend we nari nje kumureba. Umukobwa ati ariko ni njye Emma uri kuvuga. Umusore ati okay, ati uwo mukobwa mubana basi yagiye he? Ati Vera se, uri kuvuga Vera? Umusore ati yego, at least yego. Ati ntawe uhari. Ati okay njye ndi Nick. Umukobwa ati wait, Nick? Ni wowe Nick twe tugiye guhura? Ni wowe Nick twahuri kuri urubuga igihe iki ngiki niki? Ni wowe Nick twavuganye twakundanaga twapanze guhura? Nick ati none sije kumbwira ngo ni wowe Emma? Umukobwa ati Nick, ibintu byabaye ntabwo bizi wowe. Umunsi wo kuza guhura nawe nakoze impanuka ndaho. Iki gihe narakurakariye, umukobwa ni kumarira menshi, ari kurira cyane. Ubwo umusore nawe yatunguwe neza, none ari kumva nijwi n'umukobwa niwe kuko ari yabitekereje. Ati narakurakariye sinaguhamagara, wahamagara n'ubundi nanjye nkagukupa, ariko nageze igihe numva ndagukumbuye ndaguhamagara numva nimero yawe ntayiri. Naguhamagaye inshuro ntaba, ngeze aho ndiyakira. Nick ni wowe? Nick ati nari mbizi n'ubundi, nari mbizi kuri umukobwa mbeshyi, nari mbizi kuri umukobwa ari shitani, nari mbizi kuri umukobwa ibintu byose yakoraga kwari ukubeshya. Kumbe Vera yafashe izina ryawe araryiyita, aza yigize Emma atari wowe, agukora bino bintu byose. Nick yarababa yararira, ubwo umukobwa nawe ari kurira, ariko Nick amubwira ati Paul ihangane. Kanya bakiri kuganira aho ngaho amarira ari menshi, urukundo rwabasaze, umusore atari kumva ukuntu icyo kintu umukobwa yagikorera mugenzi we. Ako kanya Vera ahita komanga agahita yinjira. Ako kanya yinjira Nick ahita haguruka cyane n'umujinya mwinshi, agahita agenda kumuhagarara akavuga ati gute ushobora gukora bino bintu? Vera ati ni ibiki? Ati mbwira ni gute ushobora gukora bino bintu umuntu muzima utekereza? Vera ati ntabwo ni ibiki? Ati baby cara hasi, ntabwo nari nzi ko waje kundeba ukambura, ntabwo nari mbizi nyine ko uri buze kundeba windakarira. Ambwira ati mva mereza impeta yanjye. Vera ati what? Ndavuye ngo mereza impeta yanjye. Kuki wambeshye ngo ni we ngo Emma kandi ubizi neza kutari Emma? Ukifata ukabeshyira inshuti yawe igize ikibazo kimeze gutyo, ukakora ibintu nk'ibi ngibi by'umunyamaswa, mereza impeta yanjye. Umugabo ati wapi? Umutipa aramufata akaboko agahita amukuramo impeta, agahita yibwira ati n'ikindi gihe kurifata ugakora ibintu nk'ibi ngibi by'ubunyamaswa, ubu buntu bwawe buri he? Umukobwa nyine ubwo nawe ahita asara agahita amubwira ati nibi ngibi se nakoraga kuko kugira ngo mufashe murengera abone amafaranga yo kwivuza ngewe niki, ariko ubundi rero niba ibintu byose biba byarabaye kubera impamvu. Ubundi niba yarahumye twari kugira ngo ngiye mbane nawe, ngenda gukunda, ubundi kubera iki n'umuntu wimumyura mushaka icyo ubundi n'umuntu wamumaze iki? Umuntu utabasha kugenda, umuntu utabasha kureba, umuntu udafite ikintu nyine abona, umuntu ufite ukimuga gutyo wamumaze iki? Ni ugomba kwemera ko ibintu bibaho kubera impamvu. Ibi burwayi bwo kugira ngo bimumunye byabayeho kugira ngo nge nawe tubane. Ntabwo rero wankora bino bintu, urabizi ko ngukunda kandi nawe urankunda, kubera iki? Nikaramubwira ati nta nubwo nzigera ngukunda mu buzima bwanjye, nta n'isoni, unyibagirwe guhera aka kanya, delete my number, nta nubwo nshaka kongera kukubona mu maso yanjye, nta n'isoni. Ubwo Nick yaraje herekera Vera, Emma aramubwira ati Emma, Paul ihangane, nge nawe turi kumwe. Ubwo Nick arasohoka n'umujinya mwinshi. Ubwo Emma Vera nawe ahagaze ahita abwira Emma ati ndakwanga na Nick namwese ndabanga, batuka ibitutsi byinshi cyane. Emma na Vera mwiyo nzu baba batangiye kubana nk'injangwe n'imbeba. Vera abwira Emma ati reka nkubwize ukuri, sure ibintu ukoze uzahangayika, uzabyicuza. Vera ati ako Emma, urumva utakwiye kunsaba imbabazi? Urumva udakwiye kunsaba imbabazi koko? Reba ibintu wakoze, urifata unyiba boyfriend, ntabwo bufite unyiba boyfriend, nimero zanjye, nimero zura zitwara, hanyuma nimero ze uwemeza ibintu bitabaho koko kugira ngo nimuhamagara nzamubure. Vera wansabye imbabazi? Ati ndagusaba imbabazi. Ubwo ntabwo wivugiye ko umusore utamushaka, namwibye nte ko wavuze ko utamushaka utakimukeneye, ngiye nkajya kumwifatira, namwibye nte? Ambwira ati Vera ntabwo wari guhita ufata icyemezo cyo kuvuga ngo ugiye guhita untwara boyfriend wanjye ngo ukubera ko navuze ko ntamushaka. Wigeze ugaruka se wumve basi ko wenda ibyiyumviro nari mufiteho bitagarutse?
gute wakora kino kintu? Vera ati umva bwo nyine wemeye ko ugomba kwishoboza ibintu byose, uno munsi ubage wifate nkaho nahari, n'ubundi uko twabanaga utaragira ikibazo niko tugiye gukomeza kubana. Ubwo Vera mwicisha inzara, nta mutekera, nta kintu kimwe mukorera, nta mufurira, nta mworienta, nta muzanira amazi. Umukobwa atangira kwicwa n'inzara, inzara ikamwica akamara iminsi 3 atarya. Ubwo nikagaruka kureba Emma rero, yaza agakomanga yakingura, Emma akamubwira ati Nick uzanye ibiryo. Nick ngo ati gusubuje kumara icyane niba utazanye ibiryo, maze iminsi 3 ntarya. Nick ngo what? None se kubizi ko ntareba nakora iki? Ejo bundi namennye itasi amfatisha imye, yarambwira ngo nimbiyore bijyane muri dustbin, nari kubikora ntibyo. Vera ari kumbangamira cyane, at least uzanye ibiryo. Nick yarababaye ako kanya ahita afata icyemezo cyo gufata Emma amujyana iwabo. Yaragiye rero amugejeje mu rugo, mama we arambwira ati Nick uyu muntu ninde? Ati mama uyu niwe Emma wa nyawe. Mama ati wait ngo ati uriya mukobwa ngo ni Vera, yabeshye imyirondoro bya bindi nakubiraga byari byose, naho ndikubwira ngo nta ndi kwiyumva nkaho atari we, n'ubundi ntabwo yari we Tedere. Emma wa nyawe n'uyu nguyu. Hanyuma se ko ndeba ari n'inkoni ntareba? Nick ati yakoze impanuka ubwo yaraje kundeba nibwo yahomye. Mama ati Nick urabizi ko ibintu bitashoboka, uyu mukobwa asohora impumyi hano, nta mumyi yaba muri iyi nzu rwose, nta mumyi yaba mu kazana wanjye, nibishoboka. Nick uri muzima, ariko ubundi ikibazo ufite ni Nick, naguhaye Samara uramwanga, uzana wo bita ngo ni Emma, niba ari Emma niba ari Vera simbizi, ndamwemera, none uzaniye impumyi, urumva ibyo bishoboka? Sohora umukobwa ave hano. Nick ati mama n'umukobwa araguma hano, nta handi hantu ajya, nibishoboka period, nabyanzwe. Ubwo Nick ahita amufata akaboko akamuzamura ku mayesikariye akamujyana muri etage hejuru, mama we akamuzamuka ubona afite umujinya mwinshi cyane. Ako kanya rero duhita tugaruka aho Vera nawe arimo arapakinga bag. Ku mukobwa arangiza gupakira igikapu, ako kanya feri ya mbere ayifungira kwa Nick. Nick yasohoka agahita asanga Vera yicaye ngo muri sari wabo, ibikapu biteretse aho ngo muri saro. Uje kumara icyana? Ati Nick uri umugabo wanjye, none ko ntwitinda yawe, uri kuko twaryamanye? Ndatwite, ndi hano rero ndi ku mugabo wanjye, umugabo nitegura kubyarira umwana. So ndumva rero nta cyatuma njya kuba ku gasozi kandi umugabo wanjye afite ubutunzi. Inzu ni yawe, ndabizi mama afite indi nzu y'ahandi hantu, inzu ni yawe, rero ngomba kuza hano kubera ko ntabwo nshaka kwibana njye nyine, umwana akeneye kuba ari kumwe na se. Nick ati Vera sohoka hano. Vera ati ntabwo nshobora gusohoka, ndi ku mugabo wanjye. Ati ntureba, reka ngende nze kugaruka utakiri hano. Ubwo Nick arasohoka akagenda, hanyuma Vera agasigara aho ngaho. Mama agasohoka akahita asanga Vera nawe yicaye muri saro, akamubwira ati ase bimeze bite? Ati Vera agahita yiriza ati ngiye uramuhungu ndamukunda, akamusobanurira ibintu byose ukuntu bimeze, ari karimo ibinyoma byinshi cyane. Bahita bapanga umupango wo gufata ya mukobwa ari we Emma rero, bakamufata bakamujyana kumujugunyana kugira ngo umusore nagaruka aze gusanga adahari. Ubwo baramufata umukobwa bakamushyira mu modoka, bakamujyana ahantu kuri, bakayitwara bakayijyana kure cyane, barangiza bakamukuramo bakamwicaza ahantu, bakongera bakigarukira. Umusore niko gutaha araza asanga bicaye aho ngaho bari guseka, bari gusa nkaho nyine bari baziranye ikintu. Aho agaseka ariko umusore nyine atazi ibyo ari byo. Yinjira mu cyumba, arazenguruka mu byumba byose, abura umukobwa Emma. Aragaruka aramaze ati Emma ari hehe? Samazi ntabwo tubizi, ahubwo sawa mushyize nawe uhari. Abaza none bwa kabiri ati Emma ari hehe mama? Ngo iyo mumyi yawe ntabwo nzi ahantu wayishyize rwose, jya kuyireba wayishyize wimbaze iyo mumyi yawe. Vera Emma ari atari ko si urandindishura mukobwa ngenda bizi, jya kumubaza wamushyize. Hamagara telefone ya Emma arayisanga ntayiriho. Ubwo umutipe nibwo yatekereza ko ashobora kuba bamujugunya ahantu, atangira gufata imodoka nawe aratwara, ari kugenda azenguruka mu makaritsiye menshi cyane abaza abantu, azenguruka ngo arebe ko yamubona, aramubura ahantu hose. Ubwo nibwo akomeza guhamagara telefone ya Emma ariko ni telefone yawe ntiri gucamo, aramushakisha ahantu hose aramubura. Hashize igihe kinini ari gushakisha, yageze ahantu kure cyane, nibwo yagiye kubona umukobwa ari ahantu munsi y'umukingo. Arangije abona, arebye neza ahita abona niwe, aragenda amugeraho ati Emma umeze neza?
baramubwira ati Nick mbabarira unsubize mu kazu kanjye ahantu niberaga ariho ngomeza ko ndambiwe ibitutsi bya Vera na mama wawe aho nabaga nubwo ntareba nubwo ntabasha kwitekera narindi mu mahoro sinkeneye kubi wawe pe mfata niba ubasha kuhibuka unjyaneyo I'm okay with that ntago nshaka kongera gusubira iwanyu mama wawe nta nkunda Vera ntanyoroheye babura mbe njyenyine ubwo nyine ibingibi byanjeho niko ubwo buzima ngomba kubaho ngomba no kubwakira nikarambwa ati look Emma ndagukunda nzahora ngukunda nubwo isi yawe kuyubika nzagukunda injira mu modoka tugenda amushyira mu modoka aragenda ubwo Nick bari gutwara imodoka afite umujinya mwinshi wenda kumwica niko kugenda parika mu rugo arangije abwira Vera ati haguruka turamagurutse njyana he ngwino tujye kwipimisha tureke utwite sohoka ngwino hano ngwino tugende njye kugupimisha ndebe niba utwite ubwo Vera ashaka kwihagararaho agahaguruka bakajya hanze bakajya kwinjira mu modoka ubwo na mama we baba bagiye kujyanayo yagera hanze umukobwa nawe kubera ko abazi neza kadatwite akamubwira ati ntabwo ntwite narabeshyaga ahubwo atamba sibyo nababwiraga katavuga atari kuri mbabwire njyewe ntabwo ngiye nzabaha amahoro umukobwa arahise kuza cyane akavuga ibigambo byinshi cyane ahubwo ati sohoka hano genda wamuteka mutwe arangije ubwo mutipe nawe ahita agaruka agahita abwira mama we ati mama nawe nshaka gusohoka pakira ibintu byawe uhita usohoka Nick akamubwira ati ntabwo uri umubyeyi nifuza kubana nawe hano njye nzita kuri Emma wanjye nzamwitaho sohoka mama Nick akamubwira ati Nick uri umwana wanjye uransohora uranjyana he aramubwira ati mama ndabizi ufite inzu we na papa mwabagamo genda bari yubamo ufite amafaranga uziyitaho nanjye nsigarane n'umugore wanjye hano arangije aramubwira ati oya mwana wa ntago wakakwiye gukora ibyo bintu mbabarira basi mube hafi dero niwe mwana wanjye mfite mbabarira tugumane ubwo Emma ahita avuga ati Nick mbabarira mama nta kibazo mubabarire ati huya nagende nawe Emma ati mubabarire mama Nick nawe ati mbabarira rwose umwana wanjye mbabarira ngiye gukunda Emma wawe ntabwo nzongera kumubangamira forever nukuri mbabarira pe Emma nawe ati Nick mubabarire ubwo Nick aravuga ati okay ubwo mubyemeranyijeho fine ntibitinda rero Nick ahita gukomeza kujya kudiringa n'abaganga nibwo Emma bajya kumukorera operation ku munsi ro kumufungura amaso kugira ngo barebe ko yaba yakize aravuga ati please muganda kwinginza umuntu wa mbere nshaka kubona mu maso before y'abantu bose ni Nick agombe kuba hahagaze Nick ubwo araza akicara iruhande rwe abaganga bakaza gufungura Emma ngo barebe ko basi wenda ashobora kuba yakize ari kureba barimo kumufungura amaso bagiye babona ararebye Emma ati what nuko nguko usa Nick ati ya ni njyewe Emma ubwo aramuhobera ararira Nick nawe ararira mama ari kuvuga ati ya byiza cyane ubwo barahoberana mama aravuga ati I love you ndabakunda cyane ndabashyigikiye mbahaye umugisha wanyu muzabana amahoro ndabakunda cyane ladies and gentlemen rero bashiti bacu nuko inkuru yacu irangiye ndagira ngo ukore subscribe niba utarakora subscribe na sharing inkuru si nziza se ni nziza cyane kugira ngo mbazane n'izindi zimeze neza cyane inshuti zanjye zaturutse kuri TikTok I love you so much ndabakunda cyane abagiye turuka akumari zitandukanye bazibonye muri recommendations ni byiza cyane kuba ugize ahangaha may God bless you ikintu cyose ushyize akaboko Imana igihereza umugisha nkwifurije ibihe byiza nkwifurije guhirwa kandi Imana ikomeze kubana nawe muri byose I love you so much may God bless you ngiye kuzanya mbazana inkuru nyinshi zimeze gutya siga comment ugira ikintu umbwira cyose waba ushaka ko dukoraho cyangwa se icyo wifuza nk'inyunganizi mu bitekerezo I do understand ibintu byose ndabyumva abantu bambwira love you so much God bless you ciao ciao